nitwa Mayira Neva Olivier. Nkaba narahuye n'abantu biyita inzego z'umutekano bakamfata baramamaga nari ndi ku kazi kanjye nsanzwe nkora barandirectinga aho bari baherereye niboye kuri Saint Joseph bandangira umuhanda mbasangaho bambwira ko ngiye kubafasha ku bijyanye no gupima ubutaka ko ndiko kazi nkora ka buri munsi noneho parika imodoka yanjye barambwira ngo imodoka iri imbere niyo yabo barimo yari jeep ya Land Cruiser ninjiramo barambaza ngo niwe Mayira Neva Olivier ndababwira ati ni njyewe ufite company ndababwira ko nyifite usanzwe ukora imirimo yo gupima ubutaka ndabibemerera noneho barambwira ati ubu ngubu uri kumwe n'inzego zishinzwe ubugenzacyaha banyereka amakarita y'akazi babiri ya polisi arangije kunyereka amakarita y'akazi ya polisi wari uri inyuma muri butu muri yandi kuruza hagiramo umwanya wo muri butu ahereza uno wambaye imyenda ya polisi amapingu aranyambika amapingu harimo uyitaga ko akora kwa auditeur general arambwira ngo ubu ngubu bagiye kumbaza mbasubize mvugishije ukuri kuko nimba koroga nabo bari bunkoroge baranjyana kuri brigade ubundi nkurikiranwe n'inzego z'ubutabera okay barambwiye ngo bagiye kumbaza kwa ku bya company yanjye ko nshobora kuba narakoresheje impapuro mimbano none nange mbasobanurira ko ibyo mapuro mimbano nazizi barambwira ati biragaragara twavuye aho wakoze isoko batweretse ko hari impapuro mimbano wakoresheje turazizi turanazifite turazifite izo mapuro mimbano wakoresheje nababwira ati ibyo bintu nge ntabwo mbizi ariko company yanjye aho muvuga koko narahakoze hari umuntu ukora mu submission usanzwe ari Rwiyemezamirimo bita dufite umukiza Bosco niwe wankoreye submission nk'umuntu wari ubimenyereye nge namuhaga amafaranga yo kwishyura tike umwana wagiye kudepoza dosiye yanjye n'uwagiye gusura site visit ahagiye gukorerwa isoko ubwo habwira ati rero niba harimo niwe wankoreraga submission njyewe icyo nakoraga ni ugusinya dosiye nanone akayifata akajya kuyideposa kuba haba harimo impapuro mimbano nabyo mbizi mwabibaza uwo muhungu wankoreraga submission kuko n'ubundi munamuhamagaye yabyemera ko ariwe wankoreraga submission akajya no kuyideposa niyo mwajya ku karere mwabona ko atari njye waje kudeposa iyo dosiye ari uwo dufite umukiza watumye umukobwa uvukana n'umugore we akadeposa iyo dosiye mwayibona kuri reception aho dosiye yadeposa sasa uyu mugabo wambaye imyenda ya gisirikare asohoka hanze ari kuvugira kuri telefone noneho umugabo umwe muri aba ngaba uyu wambaye agapira k'umukara arambwira ati uyu mugabo w'umusaza usohotse niwe team leader kuri ribu niwe udukuriye gira vuba vuba ukemura ikibazo dufitanye n'utagikemura niwe uratubwira icyo gukora niba tukujyana kuri brigade ugakurikiranwa na ribu kuko niwe team leader wo kuri ribu ramwumvikane vuba vuba tubikemure yambaje mu cyongereza ngo how do you see the situation naye ndamusobanura ngo I'm seeing the situation is not easy none se tubigenze bite ti shaka miliyoni 3 tukure kure dosiye yawe irangire ibintu bireke noneho ngira imitima ibiri ndavuga ati ibi bintu banshinja by'impapuro mimbano ntabyo nzi aba bantu kubera ko nababonye babona ko nababonye urumva numvise batangiye kunyaka amafaranga ntangira gukeka ko atari ribu ariko ngira imitima ibiri bavuga ati aba bantu nibaba ari ribu koko impapuro mimbano bashaka kuba bazibonye kuko konje sinzizi bari bungeze kuri brigade ibintu binkomerane ariko undi mutima urambwira ati aba bantu narangije kubona amasura nimbabwira ko nta mafaranga ndi bubahe cyangwa bikunda baratekereza ko nzabatanga birarangira banyishe wenda bajye kunaga ahantu ko bari bafite imodoka ya Land Cruiser nka zimwe zo muri presidence zifite amafini nimba hakanira ko n'amafaranga ndi bubahe kubera ko babonye ko nababonye byanga bikunda baranyica kugira ngo nabatanga fata decision yo kudiringa nabibiciro miliyoni 3 ndababwira ati ni menshi ndababwira ati ntabona 500,000 uriya w'umusaza wambaye team leader niwe yitwaga team leader wo kuri ribu waje ubahagarariye arambwira ati
miliyoni abagabo bane urabona ya ako nagasuzugo uriya wambaye umwenda w'umuhondo we yambwiye akakora kwa auditeur général umupolice akambwira turi kumwe akora kwa auditeur général wambaye umuhondo arambwira ati Olivier aya mafaranga ni make nago twayemera arambwira ati uyu nguyu uriya wambaye imyenda ya gisirikare arambwira atahembwa miliyoni ebyiri ati ibaze umuntu uhembwa miliyoni ebyiri urumva turi abantu bane waduha ibihumbi 500 atako nagasuzugura umve dossier ranchance no uyu musaza none uriya wambaye imyenda ya gisirikare arongera arasohoka bari bambaye imyenda isanzwe uriya wambaye gisirikare asohotse yararimo avugana n'umuntu amubaza ati se Olivier mwamufashe nabyo ari ku telefone ivuga ijwi rigasohoka barasohotse noneho uyu wambaye agapira k'umukara yamberaga umwana mwiza niwe wanshyiraga muri mood yo kudiringa iby'amafaranga wambaye by'umukara turadiringa anyemerera ko senkisa 500 mili bayemera bakande kuza ati ndi n'umwana mwiza ndimo ndatanga makuru neza uyu wambaye agapira k'umukara arabyemera ko senkisa turi buyabahe none uriya w'umusaza agarutse wambaye imyenda ya gisirikare asanga uri uyu wambaye umukara aramubwira ati Olivier yemeye kuduha 5M akaba duhaye avance ya 2.5M numva uyu mutipe aranchance hasi aba tipe nibara bo muri libu barashaka ngo banchinje mapuro mimbano noneho bananchinje yuko inzego z'ubushinja cyazaje kumfata nazo nkashaka kuziharusa uko twatwemeranyije 1500 uri ya wambaye gisirikare yinjiye uyu mutipe ahita avuga ibindi bitandukanye nibyo twemeranyije nanjye mita mureba mita mvuga cyane ndavuga ati niba ari no kundikodinga bahite bumva ko miliyoni 5 tutazivuganye twemeranyije ko mbahereza 1500 bakandeka okay turadiringa bageza turadiringa twemeranya ko mbaha miliyoni imwe n'igice okay barambwira ati rero ariko nuwo Bosco ukamuduha ariko ikigaragara bari bari ku isiri n'uyu Bosco kuko we ni umwana w'iwacu kwivuka tuziranye dufite umukiza Bosco barambwira ngo muhamagare bambwira ibintu ngomba kumuhamagara mubaze okay ndamuhamagara ndamubaza se dufite umukiza uri hehe arambwira ngo ari Butare noneho yagiye gukurikiraka ndamubwira se dufite umukiza kejo bundi nabonye wasohotse mu bitangazamakuru ko kampani yawe bayibura Kristinze ku ibyanga bikunda kuba barabura Kristinze kampani yawe karuko ugakoresheje buri amafoge ari uri gukora gute isoko kandi kampani yawe barayibura Kristinze arambwira ati ndacyari kubiburana ariko iyo watsindiye isoko rya leta urariko rukarirangiza ariko iyo bakubura Kristinze nta soko ubuzongera kongera gukorera abatse ibyo bintu birashoboka noneho uriya musaza wambaye ikote rya gisirikare niwe timu muri darambwa ati ibyo tunabivemo amafaranga urayabona cyangwa nayo ubona ndavuga ati noneho ikamamaragara abavandimwe hari abandimo amafaranga numve niba byashoboka ndahamagaye abantu nka batatu bandimo amadeni nagiye nguriza bahambwira ati ntago amafaranga araboneka ariko nka nyuma y'icyumweru amafaranga yaboneka okay noneho bumvise ko abantu bose mpamagaye bose bandimo amafaranga mfite icyizere cyo kuba nabona amafaranga ahubwo ati indi option mfite hari amafaranga mfite kuri banki mwama iminota 30 amafaranga nk'abanyazanye ndabanza kubyanga uriya musaza w'ikote rya gisirikare yarafite amahane menshi urumva yari timu rida nyine uvuye muri revu aranzengereza cyane ngeraho naho ikiniga kirampfata tundarira basaye imbabazi ati mwambabariye mukama iminota 30 ko miliyoni nibura ndabanyibonye wenda ndi nkazayaba hanyuma arambabarira barambwira ati tugiye kukureka ubimenye turi inzego z'umutekano aho wajya hose tuza aho utuye turagutrakinga telefone niyo wakwihisha n'ubundi twagufata ntaho waducikira Olivier tugiye guha iminota 30 tugiye gufata abandi bantu imasaka bavuga ko bagiye gufata umuntu bita Esperance imasaka iminota 30 ubu tubwiye ko yabonye miliyoni andi 500 zayaduhanye nahise mfata imodoka yanjye urumva n'igihunga nari mfite sinitaye kujya kureba plaque ngo ngende mbatange no kuvuga ngo nafata telefone mpamagare natekereza ko telefone yanjye niba ari inzego za ribu ziri kuyitrakinga ngiye kure kubaregera abandi bantu bahita bamfata naho nayo nagera okay fata umwanzuro kugenda fata amafaranga miliyoni yayifata mpamagara uyu wambaye umuhondo yambwiraga ko akora kwa auditeur général nimero yampamazaga yanditseho habaruye mapasifika nanyandikira n'amazina ati urabona urumva ayo mafaranga nari ngiye kohereza kuri mobile none menshi
arambwira ati se ndabona ayahe mazina, arambwira habarurema Pacifica, yanyereza muri message ndayifite. Mafaranga urumva kubona umuntu ohereza miliyoni biragoye. Wa mbere namubona ohereza 300,000. Mwoherereza 300,000 na bitatu yanga bikuze 300,000. Uwo mu agent arayohereza, nanjye arandi nari mfite kuri telefone 300,000, mwohereza n'ibindi 300,000 kugira ngo byuzure 600,000. Okay, barambwira ati rero turacyari hari abantu twafashe imasaka, turacyari mu kazi, mu kanya kazi karangiye turahura uduhereza ayo 400 asigaye. Yari bigeze nimugoroba, urumva icyo gihe ndimo modoka bamaranye isaha n'iminota nk'icumi nambaye amapingu bankoresha ibyo ngibyo. Noneho byari bibaye nko mu masaha 12, barambwira ngo bavuye gufata imasaka baciye kuri polisi Kacyiru, baya n'umuntu bagiye kugeza mu mujyi duhuriye ku Kinama. Byari ku itariki 29. Ndababwira ati nacyo nubwo akavura kari karimo kagwa nimugoroba, reka natse imodoka yasigaye nyabazanire tuganire dosiye rwose ibintu byo kunkurikirana mu birangize, wenda aya ndasigaye nzayabahe nyuma. Natse imodoka mva kuri ofisi yanjye Kicukiro, ndagenda ngera ku Kinamba hari kuri Beka ndaparika. Urumva n'abantu bazi ubwenge, uhagera babanje gucunga ko n'abandi bantu muri kumwe. Ndaparika ntegerezaho nk'iminota nk'ibiri bari gucunga ko nta wundi muntu turi kumwe mu modoka, ngo ni baraje ari kubona bari kureba ukuntu ari babiri, uriya musaza n'uriya w'umuhondo timurida n'uwo kwa auditeur general. Baricara turaganira, barambwira ati Olivier waduhaye amakuru neza, ati rwose dosiye yawe tugiye gufasha tuyishyingure, nta kindi kintu uzongera gukurikiranwaho. Ndababwira ati rwose njyewe uriya dufite umukiza niba rero nabikoze muri dosiye yanjye agashyiramo fogeri, ibyo simbizi. Gusa niba mwarabibonye koko, niba ari byo mubikore mubirangize, nta kibazo dosiye tuyikemura. Mbabarira 400,000 ndabibahereza, ubwo yari byuzuye miliyoni, ubwo nari maje gutanga miliyoni 366,000. Okay, turavuga ati twa rwose tujye tunavugana, ati baranambwira ati Olivier uri umwana mwiza, ahubwo tubwire n'abandi bantu bagenzi bawe bashobora kuba bakora amakosa, tubagire inama hakiri kare, ni hatazaza indi timu iri kufata abantu bakora amakosa ugasanga bahuye na timu itari yacu, ugasanga kubadiringa n'ibikunze. Okay, ndababwira ati nta jewe by'amakampani nakoze isoko rimwe mpita nabivamo, ibyo bindi n'abandi bantu mfite baza amakampani, nicyo gihe ntidufite umukiza wari wamfashije kugira ngo nsumisiyone ndebe ko nabona isoko, mese nanabivamo. Kuko n'ayo mafaranga yose nagiye nkorera, uyu muhungu yambwiraga ko arimo akora execution y'isoko nkajya nyamuguriza kugira ngo arangize isoko, ayo mafaranga nakoreye muri iyo soko yose yarayatwaye, ni nk'aho yatwaye. Hari n'andi nagiye muguriza ndimo nka miliyoni nk'eshatu na 200,000 gutyo, ariko ibyo ngibyo narabiretse. Noneho sasa ibyo birarangira, tuvugana ko twanahura tukongera tukaganira nk'abantu twamenyanye, nk'abagurira n'agakuko tugasangira nta kibazo, nk'abantu bamfashije nyine kuva ku nyambura amapingu. Birarangira hofete ngira ikibazo, hari Grand Frere wanjye nisanzuraho, ndavuga ati Grand Frere utubwire kugeza umunsi noneho nyuma barongera barampamagara ati inshingano ntabwo wazubahirije, turashaka ko twe ohereza ya mafaranga yandi yasigaye. Okay, ubwo nari maze iminsi mvuganye na Grand Frere angira inama yuko twabimenyesha RIB, tubimenyesha RIB baradukonekitinga baduhuza n'abantu badufasha kubafata, noneho abantu nanjye nkorana nabo twumvikana igihe tuzahura ngo mbahe amafaranga, gahunda tugahurira ku Kinamba imbere ya Beka. Natse imodoka nimugoroba, ndaza ngeze kuri Kaoshi nkonekitinga ba bahungu bo muri RIB ngo baze nyine tuhahure nimara kubaha amafaranga babafate. Abantu bo muri RIB bari bagiye mu kazi Nyamirambo banyerezayo nk'iminota nka 30, ariko kubera ko bano bagabo nari nababwiye ko ngeze kuri ku Kaoshi tuhageze, barambwira ati Olivier twagukeketse, ni gute wageze Kaoshi ukamara iminota 30 utaragera ku Kinama? Ati Olivier twagukeketse ntabwo tukishe. Birangira operasiyo twari twavuganye idakunze, turataha. Natse imodoka ndataha, abahungu bo muri RIB mbabwira ko byanze, ariko uyu we dufite umukiza we ukorana nabo we yaraje turavugana nawe akajya abihamagarisha ati mwaje tukarangiza dilo, Olivier akabishyura amafaranga bikarangira mukareka gukomeza kudukurikirana, ariko nyine kuri kwisiri. Ariko abo muri RIB nayo nababwiye ati dufite umukiza naza nihinjira umuntu umwe mu modoka yanjye mubireke, nihinjira uwa kabiri aribwo mukora gahunda. Urumva uwa kabiri hari guhita haza ba bandi bantero banyambura bari bamfunze. Dufite umukiza aza nko ku modoka yanjye inshuro ebyiri, abo kuri RIB urumva dilo nayo nabahaye, nayo nababwiye ati nihinjira umuntu umwe mubireke, uwa kabiri naza aribwo mwataka. Birangira batinye
ndatangeza Kicukiro aho nkorera kuri Diamond House barampamagara ubwo babamamagaza nimero y'uyu mugabo dufite umukiza nyine bakorana barambwira ati se twatinye nabo twari kuza hari bene wacu bari bari hariya kuko perezida yaragiye guca hariya ku kinamba ntago twari kuza kubona na hari bene wacu bari hariya ku kinamba perezida yaragiye kwacu ati niyo mpamvu ati se tugusange Kicukiro uduha amafaranga tubirangize dosiye ati kuko mfite ejo akazi kenshi ndajya gukora ku Kamonyi uriya niwe ari gukoresha nimero y'uyu nguyu okay ibyo birarangira ndabwira ati ngiye natashye kandi iyo nageze mu rugo sinjya mva mu rugo reka tuzabona nejo saa 11 za mu gitondo ni gice bari bageze kuri office yanjye bahasanga umuhungu nyogereza imodoka bambaye imyenda ya gisirikare ari babiri ubwo bari bamamagaye calls eshatu sinabahitaho mita urumva naguza kandi ga telefone ko natekaga ko telefone yanjye bayi trackinga ngura kandi ga telefone mamagara babahungu bo muri libu bari bumfasha ko bafata abantu abahungu bo muri libu batinda kunyitaba bashaka kuba wenda barabonaga nahinduye nimero banga kunyitaba nkoresheje ya indi twakoreshaga nimugoroba baranyitaba ndababwira ati babagabo tuvuganye ko duhura saa 2 n'igice hahandi ku kinambe jo nari mparitse nkabahaya amafaranga deni namwe mugaca mukora gahunda barambwira ati sawa nanye ndakaraba urumva nanze kuza ku kazi ko bari bambwiye ngo abantu babiri bambaye igisirikare baje gushaka barakubura mamaga yonyogereza imodoka nanjye nguma mu rugo ndaconnectinga libu tayari saa 2 zigeze n'iminota 13 mpamagara telefone yitabwa n'uriya mugabo telefone y'uyu nguyu uyu Bosco tisawa tuwahurire saa 2 n'igice dosiye tuyirangise natse imodoka ndagenda ndi mu modoka nagendaga mfotora amafaranga yanjye nari ngiye kubana navunjishijemo inote za 2000 n'iz'igihumbi kugira ngo libu ko nabonye ishobora gukererwa iminota nk'uko yari yabinkoze ejo niba uranze gutinda ndi kubara amafaranga libu nayo biri kuhagera okay ndaza mparika ku kinamba uriya mugabo wambaye igisirikare akambwira ati igira imbere kumwe umuntu akubwira ati uparike neza nanjye nkigira imbere ndaparika imbere ya BK none uriya wa gisirikare n'uyu Bosco bari bari kumwe muri etage bahita bamanuka mbona bari gucunga gutya nyine baranyobora ndaza ninjira imbere Bosco n'uriya wambaye igisirikare babicaye mu modoka uriya wicaye mu modoka yicara nanjye nka shoferi Bosco yicara inyuma ibirahure nari nabifunguye by'imodoka yanjye okay turaganira bambwira uburyo ejo bataje kubera ko hari abahungu bari bari hari perezida yaragiye guca ku kinamba shoke ndababwira ati noneho sawa reka tubirangize tuve no mu nzira vavu mita mbara amafaranga nanjye kubara amafaranga babahungu bo muri libu bahita bataka babafatira amapisto barabatwara gutyo dosiye yarangiye hari ubutumwa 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 nahereza abantu bujyanye na ubutumwa nahereza abantu nuko abantu bagakwiye gushyirwa kumenya ko inzego za polisi cyangwa za ribu zidashobora kurya ruswa bajya babona kese zimeze nk'izo ngizo bakagerageza kwihagararaho nuko ariko nuko bishobora no kubatwara ubuzima bwabo kuko urumva umuntu aramutsa kweretse ko yagufashe adafite gereza ari bugufungiremo uramutse utamwemereye amafaranga kane ntago wasigarana ubuzima yakwica kugira ngo asibanganye ibimenyetso ubwo rero nabahaye amafaranga angana iki nabahaye miliyoni imwe ubwo n'ibihumbi bitandatu kuko noherezaga 333,333 batubwira umunsi wa nyirizina ho umunsi wa mbere bagufata bamfashe ku itariki 29 z'ukwa 9 ariko njye natinze ndi kugira ngo mure na Grand Frère angire inama y'icyo nakora akorera mu Bayapani kandi akora mu ntera yabonetse kwa gatanu hashize umunsi wa nyuma bafatiye ibyo umunsi wa nyuma n'ejo operasiyo yabaye twibwira amazina yanyu nitwa Sergeant Mwesige Davis umupolice nkorera Kacyiru muri heshami wakoraga muri heshami muri engineering unit kuki uri hano uyu munsi ndi hano kubera gurupu nafashije ntazi ngwa mu mutego ntazi operation barimo ngenda nk'ugiye kubafasha mu buryo bwo kwa restingu umuntu bashakaga ngezeyo nsanga sibyo barimo biri mu nzira itariyo mbasigayo ndaza ibyakurikiyeho ntago mbizi gusa nyuma naje gusanga nari nagiye mu mutego utariwo nisanga nari nayo mpamvu mumbona hano ubundi ko mukunda guhabwa woda mbere yo kujya mu kinyarwanda ninde rero kuhaye woda yo kujya mu nari mvuye mu kazi ntaha uwo twari tuziranye niwe wa
wanyitabaje ndi mu nzira ngiyeyo ibyo ari byo byose aho bari bagiye bari bahazi igihe njyayo nk'umuntu ugiye kwa restinga uwo muntu ariko nasanze bitari ngombwa ko namwe restinga ariyo mpamvu navuyeyo ariko batubwiye ko uba muri engineering ibyo kujya gufata abantu ari ubugiye mute byo ibyo ari byo byose kuba nari mfite amapingu gufata umunyacyaha ibyo ari byo byose nyuma ko mbyemerewe ntabwo twari tuziranye kereka uwo twakoranye aho wavuye mu kazi yari muri iyo timu yes none uyu urengana cyangwa uruhare ufitemo kuva naraguye mu ntuza mu gikundi ntari inkezi ibyo ari byo byose nk'umupolisi ntabwo ndengana ari nayo mpamvu ndi hano ariko nubwo uvuga ko waguye mu gikundi wambikaga amapingu umuntu umwaka amafaranga wumva bivuze ko nyine wari umupolisi umva ntabwo bayamwatse numva gihe nari ndi hanze y'imodoka ngaruka bamurekuye bambwira yuko uriya wambaye ikote ry'umurya madowadowa niwe wavuze ati mumurekure ibyo ari byo byose ntabwo nta nubwo yari oditari n'uriya wundi sinari mbazi bari banyibwiye nk'uko bibwiye uriya mugabo igipolisi ari kimazemo igihe kingana imyaka 15 ngo tubwire isomo noneho uhakuye tubwire n'ikintu wicuza kuko abantu bari bibubona barabona ko hari isura mbi wasize urwego rukomeye rw'umutekano isomo mpakuye isomo nuko kongera gupfa guhubuka ndi mu kazi runaka si n'igipolisi gusa n'akandi kazi ako ariko kose ntago ari byiza ni ukubanza umuntu ugatekereza mbere y'uko ukora ikintu ese waguhaye oda yo kujya gufata umuntu ninde akubwira ko afite irihesha mu gipolisi kujya gutegeka umuntu gukora ibi ngibi so nka mugenzi wanjye wakoreye mu gipolisi ibyo ari byo byose yaranyitabaje ansobanurira abari bo ngenda abari we nubashye ngenda ari nk'umuntu twakoranye nta kindi cyanjyanye nta procedure irimo mu gufata umuntu mu gipolisi ubusanzwe se irahari ari nayo mpamvu ngewe namusizeyo aho bari bari nkagenda nkasubirayo ntiyigeze no yuko hari uwitwa Rwiyemezamirimo watsindiye amasoko ku nyandiko mpimbano akoresha icyo gihe harimo za referanse yahimbye hakabamo za komisiyo registre de commerce registre nayo yari impimbano ayo makuru ambwira ko yagejeje mu nzego zibishinzwe nanjye ndambwira nti ubwo umpaye ayo makuru reka nyageze ku babishinzwe cyangwa se abashobora kudufasha kugera aho agomba kugera nifashisha witwa Deusi wahoze mu gipolisi arambwira ati nanjye nziranye n'umupolisi wadufasha nawe kugera aho amakuru agomba kugera kuko ni inshingano ya buri muntu wese gutanga amakuru cyane cyane nk'ayo ngayo mabi ubwo tujya kureba uwo mu Rwiyemezamirimo Rwiyemezamirimo ku itariki 29 twarahuye atwemerera yuko izo nyandiko mpimbano zirimo ndetse ko abisabira imbabazi ubwo nibwo yabwiye tubwiye ati nubwo bigaragaye ko mfite inyandiko mpimbano ariko mu kumbabarira ntabwo nabura kubashimira icyo gihe adushimira cyangwa se ashaka kudushimira nta mafaranga yari afite turamureka aragenda nyuma aza kuduhamagara atubwira ko yifuza kudushimira atwoherereza 300,000 nyuma kuko ngiye ntakomeje kubikurikirana nza kubwirwa ko yongeye kuba handi ariko njyayo nabashije kubona cyangwa se ayo nabashije kumenya ni 300,000 ariko nyuma naje kumenya ko
yabongera andi 300 hanyuma tubwiraga muri kubande mwitwazaga iki nge tumaze kuyigeza ku bashinzwe umutekano cyo giye inzego z'umutekano nizo zari zifite ijambo ngewe nagiye nkugiye kubereka kuko nemaze kumenya makuru yahakorera nagiye kubereka aho uwo rwiyemeza mirimo akorera ijambo hanini rero ryari ryabo ariko nkuko mwakomeje kugenda mubyumva cyamwa bibwiwe turi mu modoka nge nta rore cyangwa titre runaka nari mfite ariko baravuze bati uyu wicaye imbere no Mustafa wo muri udutora wo muri udutora ntabwo nene navuye mu rugo cyangwa se nene naturutse aho twaturutse nafashe iyo titre ya staff yo muri udutora nayiherewe aho ngaho ubwo ni muri urwo rwego niswe ko ndi umukozi wo muri udutora general ako kanya warayemeye cyangwa warayemeye bivugwa uyu wambaye ikote rya gisirikare yaravuze ati atuye umugabo wicaye angaha arakomeye n'uwo muri auditora general ntago nabyemeye uwo mwanya ntanubwo nabihakayumye uwo mwanya ariko tumaze gutandukana nibwo nababwiye ni se kuki mwanshyizeho titre cyangwa attribution runaka kandi tutabivuganyeho ariko uwo mwanya nk'uko mwari mubimbajije ntago nahise mbyemera nabibabaje nyuma hanyuma icyo wicuza uyu munsi gitumira isaha ndicuza cyaha cy'ubuhemu ndasaba abanyarwanda bose imbabazi ndasaba abanzi bose imbabazi kuko ni icyaha gifitwe gihanwa n'itegeko kandi nakoze ngomba guhanirwa ariko kuko umunyarwanda umuryango nyarwanda ari umubyeyi ndetse n'abanzi bose ari ababyeyi ndatuma itangazamakuru ngo ribansabire imbabazi kuko nakoze ibyangwa cyangwa se binyuranyije n'itegeko bagiye muri iki gikorwa bivuga ko uri muri auditor general ubusanzwe wakoraga iki ufitiye imirimo nimba ari hano mu buzima busanzwe nahoze ndi umwarimu cyangwa se nakoze akazi karekare ndi umwarimu nyuma nza kubihagarika ntangira kwikorera ubu mu gihe cya COVID-19 nta kazi nari mfite ese wabo ndakwitirira inzego ni nk'iri bihe somo biguhaye kwitirira inzego utari natangiye mbabwira ko naryiswe ntaryitiriye ariko aho mariye kumenya uburemere bw'icyaha cyo kwitirira icyo utari cyo nabonye ari icyaha gikomeye cyane ndasaba n'uwaba afite ibitekerezo nk'ibyo byo kuba yakwitirira umuntu runaka cyangwa se urwego runaka rwaba rw'umutekano rwaba urundi rwa rwose rw'umurimo kubireka abari bafite izo ngamba cyangwa se bafite izo ambition zo kubyitirira babireka kuko maze gusobanukirwa yuko ari icyaha gikomeye cyane aho mariye kumenya ingingo ibihano ifite uburemere cyane ko umupolisi nk'uyu mubyo yarumbaje gukora ibi ngibi agatinyuka abandi bakorana bakamushuka cyangwa se abayita inshuti ze agakora ibi ngibi yambaye umwambaro wa polisi nta mwanya afite muri polisi y'u Rwanda akaba ariyo mpamvu rero tugira ngo namwe mubyumve nabibona babimenye yuko ntabwo ibyo umupolisi wese akora bigayitse birimo ibyaha abikora mu izina rya polisi abikora ku giti cye ibyo byumvikane nta nubwo ubuyobozi bwa polisi bushobora kubyihanganira abantu batanu rero bakurikiranyweho ibyaha bigera muri hafi muri bitanu barakekwaho ibyaha bigera muri bitanu icya mbere ni uburiganya urumva ko bariganyije umuntu bakamwambura amafaranga icya kabiri ni ukwitirira inzego cyangwa se kwitirira icyo batari cyo biyise ribu bita polisi bita ubushinjacyaha ariko noneho ibyo ntibihagije birimo no gushimuta nk'uko mwabyumvishije ndetse no gufunga umuntu mu buryo butemewe n'amategeko nk'uko nabyo babibabwiye ibyo nabyo biteganywa mu ngingo 151 bakurikiranyweho ibyaha bikomeye
ku buryo bashobora guhanwa kugeza ku myaka 7. Ariko noneho ubutumwa bukomeye n'ubuki. Hari abantu hirya no hino abantu bashobora kugenda bagateka umutwe. Bitira ibyo batari byo. Nyamuneka ni umuntu akubwiye ngo akore urwego ukwiye kumubaza urwego akorera ukabireba neza wakumva yuko bitajyanye n'amahame cyangwa n'imyitwarire y'inzego y'abapolisi ukavuga utariko ibi bintu ndumva ntabyumva neza ukaba wabaza. Inomero zacu zirazwi duhora tuzitanga izubarizaho. Iyo umuntu agushutse ati ngende umupolisi cyangwa ukabona yambaye inifomo akaba yakubwira ibintu wumva nawe ushidikanya ukwiye kubaza. Ariko noneho turabizi ko hari abantu bajya bagenda bakariganya abandi muri ubu buryo. Turagira dukangurira Abanyarwanda rwose wumva afite ingingo imira umuntu aje kumuriganya akumva ko amubwira ibitari byo agomba kugana inzego. Agane polisi imwegereye aduhamagare n'izindi nzego izo zose bavuze kubera yuko ziba zifite uburyo zikora akazi ziba ziza abantu bari mu kazi ziba zizi n'akazi zateganyije kugira ngo abakozi bazo bajye kugakora. Afande wa do background y'uyu mupolisi ese ni umupolisi wa kinyamwuga cyangwa iyi myenda yawe ishobora kuba yarayambaye? Umupolisi wa kinyamwuga nkuko mubibona afite n'ipeti rya serije yinjiye mu gipolisi ari umusivili akora amahugurwa ararangiza abona ipeti rya kaporali arinda bundi rya serije byumvikana ko ari umupolisi wari umu ariko noneho uburyo agaragara nuko mu by'ukuri iyi uniform yari hishe byinshi tutazi bigaragara yuko mu by'ukuri niba afite umutima woroshye wo gushukwa agamije inyungu ze zihuta cyane zishobora kumuhesha isura mbi ubwe ariko noneho zigahesha isura mbi polisi igipolisi cy'u Rwanda cyangwa se n'igihugu ntabwo byemewe. Ntabwo rero wavuga ngo ibyo avuga wenda sa imbabazi agira ate ntaho bifite nta shingiro bifite ngira mwumvise uyu muturage mu by'ukuri ukuntu bakomeje bamugendaho. Nta nubwo guhuruzwa na mugenzi we hari mugenzi we bavuga ko yari inshuti ye wataye akazi kuba ishumi n'umuntu wataye akazi utagikora wirukanywe ibyo byonyine bikagaragaza yuko atari byo kandi mu by'ukuri inshuti y'umuntu polisi ishobora kutayimenya inshuti yawe ariko rero niwe uhitiramo inshuti kandi ugomba guhitamo inshuti nziza. Ariko icyo twavuga nuko ibyo akoze bikoze ku giti cye ntabwo bikwiye kuba ariyo sura y'igipolisi cy'u Rwanda gifite niyo mpamvu agomba no kwikurikiranirwa akabihanirwa mu buryo bujyanye n'amategeko. Yego uyakoze ikosa nababwiye amategeko nababwiye ingingo ziteganya ibihano abantu bose bagiye guhabwa urwego rushinzwe iperereza urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza RIB bafashwe n'abapolisi bagiye kubaha urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza RIB rukora iperereza ryimbitse rukora amadosiye ku buryo bazajya mu nkiko. Kugira ngo tukonye tukibutsa abantu ya nimero umuntu ahamagara mu gihe aketse ko ari kuriganywa n'inzego z'umutekano. Inomero ubundi umupolisi arimo kuba yagutera ikibazo hari inomero izwi ishinzwe ibintu by'igenzura za serivisi zitangwa hari nomero dufite 078-31-14-00 hari nomero dufite 035-11 ariko na nomero yacu n'ubundi isanzwe abaturage bayihamagara tuzitanga ndetse butwazishyize no kuri radio kugira ngo bajye bazisoma abaturage babyumve no mu ntara hose n'abayobozi ba polisi kugira ngo gusa ibintu niba bibereye na Rubavu cyangwa n'ahandi utagomba guhamagara I Kigali n'abayobozi ba polisi rero telefoni zabo twarazitanze kugira ngo bajye bahita bazitabaza. Afande twitega abandi bashinzwe umutekano ndetse baba banafite ibimenyetso by'akazi muzageza imbere y'itangazamakuru n'ubutabera ibi kugira ngo baze bakora ibi byaha cyangwa tubazane ntabwo tubiteganya ariko bibaye twabibereka nk'uko uyu munsi twabiberetse ntabwo tubipuranye ngo tubishyire muri gahunda kubera ko bituruka ku cyaha cyabaye cyangwa oya ingamba zo zirahari hari ingamba twebwe uburyo dukurikirana na polisi uburyo bwa mbere ni uburyo bw'amategeko nk'ubu ngubu umupolisi afatiwe mu cyaha nk'iki ngiki kigaragara afatiwe n'abantu k'agatsiko ntabwo wakwerekana abantu umupolisi uvuge ngo wowe ngo ntabwo wamwerekana ntabwo bishoboka kandi bakoranye icyaha ibyo birumvikana ko mu by'ukuri ni icyaba yakoze hari ibyaha bindi biba bisaba iperereza rigakorwa bikajya muri discipline iyo bigeze muri discipline nabo uyu muntu yahohotewe tumubwira mu by'ukuri icyemezo umupolisi yafatiwe ku makosa ya discipline yamuvuzweho cyangwa se ashobora kuba yarasagariye umuntu ariko bitajyanye n'amategeko muri rusange numva rero mu by'ukuri ubwo ni uburyo bwa accountability kandi buri gihe tubugeza ku Banyarwanda.
murakoze.